dusasangura tumeze neza bya cyari witwa Dany Nanone umwe n'umuraperi ukubikora cyane muri iminsi urukiko nawe rwamutegetse noneho 180,000 nyuma yuko yavugaga ko azajya abona 30,000 ariko ubundi bu Dany Nanone nta bushobozi afite bari bamusabije ntabwo afite bari bamusabije n'abivyo umugore yari yasabye ngaho yari yasabye ijana umugore yasabye 1,500,000 yari yasabye ijana kuwa kabiri eh kuko wa mbere bwa ubundi nabana babiri wa mbere bwa none se nukuvuga ngo rero ahantu bikuru bisobanutse niba urukiko rwamutegetse inshingano ndavuga ko n'umwana ruwe yarabyemera kandi nibasanga aribyo uratanga Kwa hiyo yaravuze kazajya abona 30. Nubwo amaze kwemera umwana nyine, hari saza y'inshingano za kibyeyi. Umugore ashaka ijana. Umugabo avuga ati genza abona 30. Wibuke ko uyu mwana wa kabiri ajemo mu gihe umugore akiregera indezo z'umwana wa mbere zitabonekera. Wa mbere ko umugore azemera nazitanga. Wa mbere azemera nazitanga. Eh, amazi yazitanga. None se ubundi bakoze ubukwe bakibanira bikarangira. Bibane gute dushobokanye. Nako shobokanye. Nako shobokanye. Ibuka byarari. None se ndibwongera. No ah, abantu bahora barwana. Abantu bahora barwana buri munsi. Abantu bumvika. umwana wa
mbere yambwiye ngo ngo none se uyu nguyu ni wawe ndi wa mbere yaregeraga indezo araseka nabwo ati yego ati uyu ni wa kabiri none se ubigena gute kugira ngo ni wa mbere abe yarize indezo ni wa kabiri indezo tugamurize na yaya nawe nyine ni wa gatatu bari kwitwaraza mu wa gatatu none ni saa 12 zuzuye neza twari nubundi mu ncamake dusobanura ibintu tugiye kurambura reka duhite tunahera kuri iyo nkuru mu byukuri twavuza abana babiri ariko ari kuregera indezo y'umwana wa kabiri ariko story ndagira ngo ihere ku mwana wa mbere mu ncamake story tuye ku mwana wa mbere ubari kuzumwa imyaka 11 we avuka nawe Dany ntabwo yigeze amwiyandikishaho ariko ntandwemeye gutanga indezo niyo mpamvu busandi Moren yagiye mu rukiko hari mu kwa karindwi umwaka washize aburana asaba ku mwana yamwiyandikishaho mwirangamimerere akanatanga indezo icyo gihe asabaga 200,000 Dany akavuga ko yabona 50,000 rukiko rwemera ko azajya atanga 100,000 hanyuma umwana akamwiyandikishaho na n'umuntu agaramwandikaho nawe yamavura ko ngo here inyuma gato uwa kabiri urumva buriya turi mu manza z'umwana wa mbere umugore yaratwite kuko n'ubundi rubanza rwabereye muri yongeramo n'amazina banyiri ibyo binariko busandi Moren wabyaranye na Ntakiruta Imana Dany cyangwa se umuraperi Dany Nanone tuburana cyangwa se turi mu manza z'urubanza rwa mbere ku mwana wa mbere yaratwite icyo gihe atwite nabwo baravuga ngo uyu navuka nabwo bazaregera umwana wa kabiri kuko ntakigeda ntabwo yamwemeraga rero uwa mbere urubanza rurangira bamutegeka gutanga inzu y'100,000 no kumwiyandikishaho mu gitabo kirangamimerere kandi akajya anatanga amafaranga y'ishuri n'ibindi umwana akina mu buzima bwa buri munsi igihe ntabwo nabo byakomeje kugorana kuko ndumva Dany yigeze gusaba umwana Moren umwana aramumuha Moren nyuma nawe ateza urubanza ngo umwana yaramubuze ngo akeneye kumubona urumva umugore n'umugabo bafite ibibazo byabo icyo gihe havutse ibibazo cyane banza banashatse kurwana avuga ngo umwana wa Dany yaramujyanye naramubuze kandi yaravuga ngo yabuze indezo Dany avuga ati reka mujyane nongeye mwiteho wowe ukiri umugoko umugore nawe urumva aravuga ati no nanye ngo makono uburenganzira ku mwana wanjye ibyo birarangira umwana wa kabiri aravuka Moren avuga ko Dany adashaka kwemera ko ari uwe atanamuhindeza niyo mpamvu yatanze ikirego aravuga ngo ndashaka ko urukiko ruturenganura rukaba rwategeka Dany kwandikisha umwana mu gitabo kirangamimerere no kwemera ko ari uwe none no gutanga indezo na mituweli urubanza rwabaye mu kwezi gushize n'ubundi kwa karindwi imanza zabo zikunda kuba mu kwa karindwi ubanza inda zigiramo mu mezi amwe kuko urw'umwana wa mbere hari mu kwa karindwi n'uyu wa kabiri mu kwa karindwi wasa n'uwa gatatu azabaye mu kwa karindwi bivuga ngo urumva ko bafite ingengabihe nyine yo guteranira igihe kigeze inda iraterwa yagiye ntabwo aho zizira aho zizira aho zizira uwo ni umwana wa mbere noneho mbere yuko dusesengura natwe tukabyijandikamo neza cyane uwo ni umwana wa mbere uwa kabiri we rero yaje gute uwa kabiri rero yavutse mu kwezi kwa kane 2023 ubwo mu kwa kane kwa 2024 uretse gato yavutse umubano barabanye bameranye neza cyangwa n'ubundi byari bikiri inda yagiyemo bagiye kuganira ku by'indezo z'uwa mbere indezo ibaye ikibazo bizemo n'undi urumva abagore n'abana bidushobora kumushukashuka akaryoha ninduka yishyiramo nta kibazo kandi yaje guteza nyine rwo ikibazo ati ni abagore n'abana beza cyane muri kwiga ku ndezo urumva ugishyira mu by'umwana ndikiye murumva no byabaye ibibazo cyane wa mbere baraseriye Dany aramutwara umwana Moren akajya ajya kumushakisha yigeze no kujya kuriga kuri Ribungo yabuze umwana we murabyibuka ko igitaramo cya Rubam Launch ngo buri Dany hari gahunda yuko Rib igomba kuzikamuvana kuri stage ikamujyana bakamufunga ariko barabihosha birarangira yari umwana yaramujyanye umugore yaramuzi kandi umugore ariraga ngo ntagabo n'indezo urumva umugore we nawe afite amana n'izukuntu uravuze ngo wabuze indezo umugabo akamutwara akajya kumureba ukavuga ngo nampa umwana wanjye nanjye murera urumva ni ibibazo bikomeye cyane uwa kabiri avutse rero nabo haba urubanza yavutse mu kwezi kwa kane umwaka ushize ubwo yujuje umwaka yuje muri mu kwezi kwa kane 2024 umwaka umwe ajya kurega ko Dany atamwiyandikishijeho atemera indezo nta kintu na kimwe urubanza ruraba rwabiri Kicukiro mu karere ka Kicukiro mu rukiko rw'ibanze ruri mu Kagarama ruraba bafite umunyamategeko witwa Micho myiza bari i Burayi muri vacance nta nubwo bose bari bahari uno munsi mu kurusa mu mwanzuro warwo baburanaga Dany avuga ko yatanga indezo 30,000 Moren asaba 200,000 Moren akavuga ko Dany Nanone ari umustari afite ama mega hit ama studio n'ama video meza cyane ahorana ibiraka ari umuntu akagombye gutanga amafaranga ari hejuru yayo mwari 200,000 kwezi yumvaga ari amafaranga ari aho make cyane yabona Dany aravuga ati igihe burya ndi umuntu wakubiswe nta kazi ngira nta mutungo na studio ntayo ngira barambeshyeraga ati nta kintu na kimwe mfite no kubaho ni ikibazo ati 30,000 sinayabura ku kwezi urukiko rurumva iyo baburanye gutyo
barari bakavuga ngo reka duhurizemo hagati. Umugore asaba 200, umugabo akemera 300, bahuriza ku 180 ari byo no munsi bavuze ngo urukiko rwatetswe azayatanga indezo y'ibi 180 ku kwezi no gutanga ubwisungane mu kwivuza. Umwana natangiye ishuri akazajya muha iby'ishuri none ariko kanamwanyisha mu gito kirangamimerere. Ugurumva ariko Dany ashobora kujira akavuga ati 180 ntayo nzabona. Ikindi Dany yashakaga ko bamuha umwana mukuru umutagasigana na Busandi Moreni ari ku rukiko rwa nabaje umucamanza mu ngingo bavuzemo ntabwo byo byarimo yambwiye ko bisaba ku mwana w'uje imyaka 18 y'amavuko kugira ngo umubyeyi atange ikirego cyo kumutwara kandi umwana umva afite imyaka 11 aracyari muto cyane. Ikindi ariko ngo umwana agashaka kujya kwa Dany umwana mukuru. Oya 18 hari imyaka y'ubukure. Ubundi ku mwana ku nchingano z'ababyeyi ubundi umwana yemerwa kuva kuri nyina ku myaka 7 abaya umwana bamuhitiramo uwamurera neza bitewe n'ufite ubushobozi metere we yambwiye ko byasaba gutanga ikindi kirego kandi urumva ntabwo bari baragitanze ariko imyaka yo kuba yabana na se arayifite bivuze ngo rero ubu ngubu icyo urukiko rwemeje nuko hazajya hatangwa indezo 180 ku kwezi y'ubwisungane mu kwivuza none umwana azatangira ishuri akajya nabwo amuha amaminerivari y'ishuri indi ngingo irimo nuko mu minsi 30 Dany Nanone yanyemeye kubujurira akavuga ati ngiye 180 ntabwo nayabona nzabona 30 indi ngingo nuko agomba kwiyandikisha uriya mwana mu gitabo kirangamimerere akamwandika kuko ntagamuhakana yego urumva ari ibyo ngiye uwa mbere se we nawe ntago yanditse ntagarandiko ntagaramwandika mu irangamimerere urumva azabandikishije icyarimwe buri azabajyanira icyarimwe ngo azabandikishije rimwe donc nabana babiri ni Dany Dany Nanone yemera ariko Nanone atezwe ingaru zindezo ariko Nanone uko ari babiri bakaba batarandikwa mu rangamimerere uwa mbere akaba afite imyaka 11 undi afite amezi angahe umwaka umwe hari umuntu wisanya andikira ati fata ku mavuta Dany nawe mumwongere mu maregendi uyu muziki ufite urumva umugore umeze uko nguko ugujyana mu manza buri kanya none se Mori niwe asobanura gute uburyo inda ya kabiri yagiyemo n'ikibazo n'ikinda ya mbere kitarakemuka umuntu ukunda kuvuga ibintu bya Dany ku banyamakuru kakubwira situation yose cyangwa habuze umunyamakuru umubaza ntabwo tujya dukora atari ku bundi kuguru wakurekuye gute ibintu bitaranakemuka yaramushutse yaramushutse barazubagishije cyangwa yaramusigishije ngo yamuzaniye indezo bari abantu barakunda ntuse nakundana kwa cyatama bashobora kuba bose barahanye umwanya kuko ubanza babona nari uko bakeneranye oya ajya kumutera inda kandi cyangwa umwaryohera ukuntu wa kabiri yagiyemo ngo yaramaze icyo gihe bamaze nk'icyumweru babana mu nzu bari bamaze ngo Dany ngafite ukuntu ndi kukotinga ibyamwe nicyo kiganiro ndanagifite by the way namo na Busandi dufitanye interview ura twakoranye umwaka ufite ukuntu ngafite ukuntu aza Dany nga iya gushakaho ngo araza kipfusha urabyibuka ko mu minsi ishize gatoya Busandi yarukaga kumurega bavuga ko Dany Nanone yamuteye iwe mu rugo bakarwana icyo kirego nacyo kirahari cyagiye bararwanye Dany ngo yururira igipangu rwose bararwanye ariko buri Dany ngo yuriye igipangu nyuma y'uko Morini afunze ahantu hose afata umuhini kugira ngo afate umuhini akubite umuhungu kabisa ahubwo byarangiye Morini yari ugiye urumva ukuntu byarangiye none Dany yasimbutse igipangu ashaka iki oya barafunze kugira ngo akubite waramufungira aravuga ati ariko mu mategeko nshobora gufatwa nk'umuntu winjiriye urugo rw'abandi umutipe yanafunze njye rero ikirandokora Gucisheni rero nanzi rihari ni gukarenga Murundi anagira ry'igitekerezo aravuga ati nyuma yo kukarenga njyewe reka mpite njya kwishinganisha Morini ndamuzi hakiri kare cyatunguye Dany yamutanzeyo Morini yamutanzeyo yanamureze ko Dany yamuteye mu rugo akanamukubita kumukubita mu gihe yari ari kurira ikiboro cyaramukoboye ku maboko we agenda yerekana ibimenyetso Dany we akubise ku muhini yabuze ikimenyetso umuhini yagenda we nitora gupima urwo rubanza ruzaryoha kurukurikirana yarangiye imbabazi se yarangiye ariko rwa rwa kabiri
ntabwo urwo rwagiye mu nkiko rwarangiye kuri ibyo abo kubuga iyo kintu gishoboka witwa Ivuri niwe wari umuhuza niwe wagiye kuguyaguya bamuhaye nka miliyoni barampaye miliyoni yo guhuza abantu eh uravuga busana uravuga cyagiye rimo za Maria eh rimo za Maria yanyeshe ndabuye ariko n'ese Daniel yagiye gushaka iki kwa Maria n'ose urumva yagiye gushaka iki zumvuze iki cyose ese ndabizi yagiye kureba umugore we umwana ukameze eh cyane kwa soare I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house. Witwa Shafi nawe ndabona aje ngo muri Bailando metre ukaze cyane agashanda kurenza Shafi Mr Kamana Yesu kuri aba bahanzi bacu nyamara ziraga udashaka barakenye izihe kuko barakenye ariko uza abakobwa bifashe bakajya kurenga abahanzi babateye amadahanzi akabihorera skuno bangana uza abana bari hanze abaga babahanzi eh ari naho batera inda bakavuga tuyo nta kirono cyamuvaho reka mwihorere akabihe ari n'umukobwa wa yamwizani kugira kuri saho ariko umukobwa wa yamwizani nyina ramwizanira ziyuko bakariga nicyo tujye bajye babona amafoto bakaheza indirimbo bakavuga tuyungu yarakaze yoretse kumwizana yivuze kumutere akagenda ariko hari nabiteza na Kevin Kagame hari nabiteza inda hari nabakobwa biteza hari nabakobwa biteza umwanza kwambara na gapfukamunwa kinywera amazi ingofero akubita amazi n'ibyo biba bya bwenge bavuga atabizi kandi uko ubona amazi ariko kwa amazi ni nakashaka amazi yo mu magoro Yeah.